Okay, reka twongere tubahe ikaze rero mwese mudahwema kuri ikibiganiro bya Precision TV uko bwije ndetse n'uko bukeye. Well, reka twizere ko mumeze neza rero. Abantu mutameze neza no kwihangana. Buri gihe iyo dutangiye turagira tuti ejo n'ejo bundi ibintu birongera bigakunda. Ibintu bigasubira mu buryo. Nge nitwa Kevin Nyirigira ndogenda garutse nanone. Amakuru yacu imyidagaduro uko bwije ndetse n'uko bukeye murabizi ko amakuru yacu yo abahoraho. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku nkuru ebyiri nanone mbona rwose ziri hano hanze aha tugiye kubaganiriraho. Inkuru ya mbere rero ni inkuru itangaje abantu benshi batunguwe bitewe n'amafoto babonye hano hanze. N'ayandi mafoto rero n'ay'umukarani hagena imana wambaye ikote uvuga ko ari ubwa mbere yambaye ikote. Ngira ngo iyi ni inkuru rero iri hano hanze cyane ahantu bari kwishimira cyane. Ngira ngo uyu mukarani mwarimo muzi ni umukarani hagena imana benshi mukoresha imbuga nkoranyambaga rwose mwaramupostinze ku musatsi yanyu WhatsApp, Instagram n'ahandi hose mukoresha imbuga nkoranyambaga zanyu ubwo yari ari mu muhanda arimo aramanukana ingorofani. Umukarani rero hagena imana Samuel umaze kwamamara ku mbuga nkoranyambaga nk'uko twari tubimaze kwivuga we ubwe yavuze ko ari ubwa mbere yabaho mu buzima aserutse yambaye ikote. Yaserutse yambaye ikote rero aha nubwo yitabiraga umuhango wo gusaba no gukwa kwa Muberuka Rashid uzwi nka Pogba. Uyu rero Muberuka Rashid cyangwa se uzwi nka Pogba ni umwe mu basore hano mu mujyi wa Kigali ndetse na mu Rwanda bamenyerewe cyane kujya mu mavideo y'abahanzi. Ikiyongereyeho rero uyu Muberuka Rashid niwe wafashe amashusho aya mwasakaje ku mbuga nkoranyambaga zanyu ari amashusho niwe wayasakaje. Uyu Muberuka Rashid rero ku mugoroba yaraye asabye kandi anakwa umukunzi we. Buriya rero ubuzima bw'umuntu ni ikintu gikomeye ariko risa no kumenya ko aho uva naho bugana ari ibanga kugeza ubu riba ryarahishwa n'abantu bose nk'uko umuntu azabaho kugeza asubiye mu gitaka. Rero kubizera aba hano hanze aha kubizera ubwo nabizera ijambo ry'Imana cyangwa se n'abataryemera ariko ababyemera bo bizera ko imibereho y'umuntu iba yarateguwe na mbere y'uko aba rusoro. Ni benshi rero baba ari ibikomerezwa ariko bakambara incocero aho bambariye inkindi. Ibyo murabizi rwose nka wa mugani aho yambariye inkindi niho yambariye incocero. Ariko kuri hagena imana Samuel ho ntago ariko bimeze. Umukarani ukomeje kwigarura imbuga nkoranyambaga. Icyo twababwira ko nuko nako ka video kanamaze no kugera no hanze y'u Rwanda abantu benshi basigaye bakifashisha nk'abantu babavuga amagambo atera imbaraga cyangwa se icyo twita mu cyongereza mu ndimi z'amahanga nka motivation quotes. Ibintu rero biratandukanye kuri we rero kuko kuri ubu ari kwicara n'abakomeye ibyo yatari yarigeze arota nk'uko atifuje kubaho ubuzima bw'umurengera. Ubwo yari ari rero mu muhango wo gusaba no gukwa kwa Rashid hagena imana Samuel uzwi nka Pogba yatangaje byinshi binyuraniye ku buzima bwe ndetse n'uko buhagaze none nibyo ndetse uyu Hakizimana ashima Imana. Hakizimana rero yagize ati navuye aho nabaga ubu ngubu nta gakiraho yabaga ati nuka ndururukambaho nabaga ati nza hepfo kuri kaburimbo ikindi cya kabiri inzu nari ndimo tibure yari iteye agahinda ati nta kantu kangana gurwara ariko nshima Imana ko nabashije kujya mu nzu nini nkanayikoreramo. Uyu mukarani rero yakomeza agira ati nashoye utuntu twerekeranye n'imicururize ati nta kundi nari kubigenza kuko ubushobozi bwo nari mfite kuko nibwo bushobozi nari mfite. Ati rero nahise nsaba ko madamu wanjye ari we yaba yicaye ahangaho muri ako kantu gatoya nsigaye ncuruzamo kugira ngo rero imibereho irusheho gukomeza kugenda iboneka. Uyu ni umukarani rero rwose tutababeshye wigaruriye imbuga nkoranyambaga cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda ubwo yari atwaye ingorofani. Rero yatangaje ko rero ari ubwa mbere mu mateka ye yari yambaye ikoti. Mu bigaragara rwose uyu mugabo araberewe nk'uko muri kugenda mubibona ndetse no ku mafoto yacu. Mu bigaragara rwose rero uyu mugabo yaraberewe karani rero hagena imana we yatangaje ko ari ubwa mbere mu mateka ye
yari yambaye ikote. Ubwo rero yari ubwo rero bari bari mu muhango rero wo gusaba no gukwa kwa Rashid yavuze ko Pogba uhera muhamagaye tuzaze mu bukwe bwanjye kati kandi uzaza no gufata ikote. Hakizimana rero ati ntababeshye n'ubwa mbere nkizamo ikote nk'uko ndyambaye. Yatangaje ko rero ari ubwa mbere yari yambaye ikote. Inkuru yacu rero yindi tugiye kwita dusorezaho makuru yacu y'imyidagaduro ni inkuru iri hano hanze cyane ya trendinze cyane. Nta yagiye abihisha igihe kirekire ariko byaje kumenyekana, ndetse aho bimenyekaniye rero biza atari n'inkuru nziza cyane. Uyu rero nta wundi turi kuvuga n'umwe mu bakobwa banyampinga w'u Rwanda wabaye nyampinga w'u Rwanda. Uyu rero bamwita Nishimwe Naomie, aho yatandukanye rero n'uwitwa Roy Rwagasana. Uyu Roy Rwagasana rero niwe bakanyujijeho mu rukundo. Kuva rero buriya muri 2021 ku mbuga nkoranyambaga humvikanaga inkuru y'urukundo ya Miss Nishimwe Naomie n'umusore witwa Roy Rwagasana. Nubwo nta n'umwe wifuzaga kugira icyo abivugaho kuko nibwo buzima bw'abastar. Gusa uko iminsi yagendaga ashira ni nako urukundo rwabo rwagurumanaga ariko bakabihakanira kure. Ubusanzwe rero abakobwa bagiye begukana amakamba ya Nyampinga w'u Rwanda ntibakunze kugaragaza abakunzi babo keretse iyo bigeze ku rwego rw'uko bagiye kurushinga. Kuri minsi rero Nishimwe Naomie na nuko byari bimeze, gusa nubwo ateruraga ngo yerekane umukunzi we hari ibimenyetso byagaragaza ko yabari mu rukundo n'uyu musore witwa Roy Rwagasana. Urebeye ku rukuta urebeye ku nkuta za Instagram z'aba bombi wabonaga ko bakunze kuba bari kumwe ahantu hatandukanye batembereye. Nubwo batajya berekana amafoto bari kumwe ariko iyo babaga ariko ayo basangizaga abakurikira bagaragaza ko ariho bayafotoranye. Nta magambo menshi bakundaga gusubizanya cyangwa se mu buryo bwa comment. Icyakora basimbuje gusangizanya bizwi nka emojis cyangwa se emoji tuno dushusho abantu benshi bajya bifashisha nk'iyo bari gushaka nko kwerekana amarangamutima runaka. Ubwo ahanini rero bakurishaga nk'izi emoji, ubwo ni ukuvuga z'udutima nk'ikimenyetso rero cy'urukundo. Uyu musore rero wari uri mu rukundo na Miss Naomie ntabwo yari asanzwe azwi mu myidagaduro hano mu Rwanda. Nishimwe Naomie rero yavuzwe mu rukundo mu mwaka 2021 inshuro zirenze imwe. Ni inkuru yatangiye abantu batarabyumva neza bitewe n'uko Miss Nishimwe Naomie yigeze kugaragara kumwe n'umusore mu modoka bafata amashusho itangira gusakuza. Icyo gihe rero Miss Naomie yabihakaniye hejuru avuga ko badakundana ahubwo ari inshuti ye bisanzwe. Gusa nubwo byabaga bimeze bityo byageraga kuri Roy Rwagasana bikaba ibindi bindi kuko mu nkuru zitandukanye zagiye zikorwa nko muri 2021 mu mezi y'ukwakira y'ugushyira ugushyingo kuri konti ya Misi Nishimwe Naomie hari aho amagambo amwe n'amwe yagaragaza koko ari mu rukundo na Roy Rwagasana ariko ubu ntibikiriho. Hari handitseho Miss Rwanda 2022 handitse andi magambo ati on another chapter cyangwa se nko ku yindi chapitre niko twagerageza kuvuga mu Kinyarwanda n'inyuguti ebyiri ya L ndende na R isanzwe. Usesenguye neza uhita usanga ari inyuguti zitangirwa na Roy Rwagasana ndetse n'akamenyetso ka infinity. Hari kandi rero n'amafoto yagiye ajya hanze nk'ifoto bari kumwe igaragaza Nishimwe Naomie mu byishimo byinshi. Cisha muri ro akanamwenyura afata n'ifoto na Roy Rwagasana ndetse no kugira ngo Nishimwe Naomie abyemeze neza yigeze kwifata ifoto ayishyira kuri konti ye bari kumwe batashye. Ntabwo yo yemezaga neza koko niba bakundana, yaje kubyemeza neza rero koko baba bakundana. Niyo Miss Naomie yashyize kuri konti ya Instagram mu kwezi ko gushyingo kwa 2021 akayitura Roy Rwagasana iherekejwe n'umutima.
mu gihe cyose rero ibi byabaga itangazamakuru yayitangiye gukeka iby'uyu mubano udasanzwe wa Miss Nishimwe Naomie na Loic, ariko bikamera nko kugenda mu muhanda utagiraho ugarukira. Kugeza ubu rero nubwo ibi byose rero byavugwaga uyu mwaka, urukundo rwavugaga hati y'aba bombi bigaragara ko rutagihari bitewe n'uko byashimangirwagaho byavuga ko bari mu rukundo bisa nk'aho bitagihariya. Kugeza ubu rero yebye kuri konti ya Miss Nishimwe Naomie ukurikirwa n'abagera ku 334 usangaho Miss Rwanda, ukanasangaho amagambo ye bita ati on another chapter, cyangwa se bivuze ku yindi wenda chapitre hakurikiraho. Zoe Mackenzie agakurikira andi magambo ndetse n'ubundi bucuruzi yamamaza. Zoe Mackenzie rero ni groupe abari kumwemo n'abakobwa b'inshuti ze. Mackenzie rero murabazi. Reka twizere ko rero mwakomeje kunegerwa n'ibiganiro byacu bya Precision TV. Ubwo rero icyo nta kindi twabasaba ni ugukora likes, subscribes ndetse na share, kugira ngo ibiganiro byacu by'ubutaha rwose bitazajya bibacika. Ndabashimiye rero, ngereka duhure ubutaha. Nitwa Nyirigira Kevin, inyuganize ndetse n'igitekerezo mwifuza ko twabaganiraho ubutaha ni karibu muri comment zacu. Turabashimiye, reka duhure ubutaha.